sezo itaha tariki 17 17 zo ku kwezi 17 zo ku kwezi bivuze ngo asigaye imisi 10 imisi 10 rwose barabasubira bivuze ngo mu misi 10 ya perisho barakuba bamaze kumena hanze intwari zabifite umwaka utaha nibi zatangira pre-season ku itariki 17 17 ku myitozo aperi yatangaje ko izatangira imyitozo ku itariki 17 zo ku kwezi ko ari kare cyane tangi numvise ari kare ariko ajya Champions League naraye ntunguwe izakina ryane mbonye ngo aperi ngo irashaka skudu aperi yangirimo kwirukana skudu makudubera kaka anavuka w'imyaka 33 nini kaka anujye kwivuga skudu makudubera niwe se wabihimbye Sudaya makuru mushakira ikipe Sudayanga hano mbwe jo bune ngo aperi ngo irashaka mukuda Jonas abakinya aperi kugendera mbageza ariko ni benshi kuko urumva niba gusuba kuri imyitozo bisobanuye iki bisobanuye ko izabifite na groupe yose byanga bikora n'umutoza mushyane kandi abasezere abatazakomezanya na aperi ntibazaba bari muri iyo groupe ngo yare bamenyesha yakiri kare sibyo sicyo bisobanuye ariko rero sport nayo amaze gutangana na Tamarengo na Ndekwe ariko byari urucabana nti twabivuga gaga tuvuga sorora mudatu Niwo nyine se Felix yasoje amasezerano n'uri se wamwongera ugende kuki ndekora shoje ariko nyine ushoje batazakomezanya no kubimubwira cyangwa nawe shoje ari Afrika bise so bivuze ngo EPR ntekereza ko harimo ibintu bibiri ashaka kuba harimo nka pre-season bashaka kuzakorera hanze y'u Rwanda ko mbitekereza itanabaye hanze yaba ari byiza ariko bashaka kuba wenda bashaka gutegura imikino yabo ya Champions League ndetse na harya CAF Super League bamukwakanga Super League ya CAF Super League simukwa munani ni mukwa munani numva yarabaye mukwa munani mu gihugu cya Tanzania kandi champion ari taratangira yari yaratangiye mawo hagati hari apere urumva apere amakuru mfite nuko izakina CAF Super League kubera ko u Rwanda rwo za hostinga iyi Super League hari Champions League hari champion ndetse urumva binavuga ko yaba yo na polisi yewe na polisi biravuga ko ishobora kujya gukorera pre-season hanze ibyo byose biravugwa no gutegereza tukareba gutangira kare ariko Steven Van Brom umuntu yavuga ko ari byiza ngo afite amahirwe yo gutoza APR Steven Van Brom uramuzi watoje Simba Steven ndamuzi aho ugeze hose wabirukana kuko ni umutoza wagize amahirwe yo kubona ikipe z'ibigugu zimurusha imbaraga nk'aba batoza bacu tuba tuvuga cyangwa abakinnyi bacu bahera hejuru Polisi zatangira ku itariki 10 yo. Polisi yatangira ku wa mbere. Imyitozo. Le 10 ku wa mbere. Polisi yatangira ku wa mbere. Nibyo kabisa. Arakoze umwe mu bafande bayo. Bati polisi twe turatangira ku wa mbere rwose. Urumva? Ubwo nawe dushobora kubona intwaro nshya So intwaro nshya kuba ziyarizo zirahari kuri buri ruhande polisi football club iracya abakinnyi bona ku confirma gato tukiri kuri APR APR haravugwa batoza benshi batandukanye haruriye wabavuye muri Petro de Rwanda hari abandi benshi bagiye bavugwa nabonye bagiye bandikwa turacyarimo gutoza kugira ngo tumenye nyirizina ninde muntu uzatoza APR biranashoboka ko APR shaka kuzahita itangirana n'umutoza mushyashya nitangira pre-season hanyuma ntekereza ko yaba ari n'uburyo bwiza ahita imana bwo kugira ngo amenyerane na groupe nshyashya ako kantu ka automatisme kaze akiri kare kuko wibuke ngo champion zajya gutangira cyangwa zatangira APR itiki na champions league na polisi bakina confederation cup so bisaba ko mutangira niba champion ari mu kwa munani na confederation matches ambere ze kuba ziri mu kwa munani na champions league baba bafite hagati y'ukwezi kumwe n'igice n'ameza abiri kugira ngo babashe gutegura izo matches so rero APR izatangira iki wa mbere ukurikira uri uzaza mu gihe polisi yo ku wa mbere mashami Vincent arabateye kona muri Kigali pere kona ya mbere arabiteye ari kumwe na bisenga imana gestewe na nyandwi nkuko byahawe umugisha na biranavuga ko uwo bita Jabiri Jabiri ari ugomba kuba umutoza w'abazama gasimbura Toma Jabiri wo muri Kiyovu yego Jabiri wo muri Kiyovu Jabiri rwose yazamuye urwego nge nanavuga ko Jabiri n'umuntu bita Maniraguha Claude cyaba ari byiza uyu wa Gasogi niyo generation y'abatoza babiri baremereye dufite baba babazama b'abanyarwanda ariko nani makipe arabafite beza baba magabo ni sawa cyane bandanda ni sawa cyane ariko abo nibo hanyuma ikindi twa confirminga noneho bidasubirwaho Joachim Ojera n'umukinnyi wa polisi bamaze kumvikana ibintu byose bibaho igisigaye nuko Ojera
ava Entebbe agahita agwa I Kanombe akaza akajya ku Muhima agasinya yamara gusinya agatangirana n'abandi ariko ibyo kumvikana hagati ya polisi na Ogera byararangiye Ogera mu mwambaro utari wariyo inyarugenge Ogera polisi yahuye na Leo arimo kwataka gatatu ya Leo mu mwambaro mushya wa polisi arimo ataka Christian ndoro zizavuga kabisa Christian ngo avuganye na Leo udakina n'ubwo Rayon Sport baravugana aha ahubwo yavuganye na polisi ibyo byihorere ejo ushakishije Cherekani bari kuri telefone apa na ejo baravuganye yageze kubiro baravuganye rwose wo byabari sawa biganire baravuganye byabari sawa iyo nari nzi ni police bicaranye police ariko ntibumvikana police ariko ntibumvikana mayirwe menshi sawa kujya muri police Christian sinzi mama Christian na umbonenga mona mayirwe menshi ari kujya muri police ba umbonenga se Kisiyo na menye ngo nga krisi ya ngo krisi bombi Bara musobo na polisi mafranga baha ye jira nyina ya reyo Polisi renza wama chingo waja murire yu Kukona wama chine jipe ya mushabi kiru mba Kaka pinga na ipi ya Babu nuko waha ba Bahanga na nape Hamo chinye wali otifu za kuchini lichipe Ili mumu fana Arinichi ni mazo kukuna chumazo kurangira Chera baba ga Uumfa nga wa mburenga na wa krisi ya kure kuru Ngura wana ngure yon sporo ngira wa shaka Mkani waji murire yu ngo batsinda aperi rimwe na rimwe akaguma muri aperi bitari ngombwa akaguma muri leyo batari ngombwa ngo aperi labasha ariko aperi ntigeze ushaka n'abakinire ya rekuye ariko uyu munsi nibi gushaka ni gutware gwegi aperi kwa 16 itita mujye muri leyo tuzahanganire rero uyu munsi Christian hagati ya leyo na polisi na umburengo bwe bizaterwa n'amahitamo yabo uko babyumva hiti umubiri igimvuze mu mutozo uramunze Seven Seven Van Brom umufite imisatsi imeze nke ya nyamweru tamuzi watoze ari biwa byuko ngo aperi musa aratozera kipe abamango ende fare aha uramunze cyane ubu ngo ari mu bubiri gina ari mu kicoro cy'akabiri niba ari nawe arahwihwiswa ko Murape. Murape. Ngo byagarutse nanone. Ariko apere urumba ko profi nyine ri kujya mu profile aremereye y'umutoza y'abatoza. Nako biganire. Barakurikirana buri aza. Bagira icyo bashira hanze umutoza cyane. Niba baramaze kumvikana. Ata murera se ikindi twabwiraho abantu niki muri Rayon Sport tuyisenge Arsene tuguma yavuganye n'ubuyobozi bwa Rayon Sport arabwira ngo nkeneye ibihumbi 20 by'idolari si miliyoni 20 z'amanyarwanda nyakeneye mu madolari 20000 dolari urumva zigwa nko muri 20000 dolari ni nka 20 n'enye ho idolari igeza cyatatu cyatatu kirenga ubwo ni 26 26 zirenga ubwo zigana 27 Rayon Sport iramubwira ngo tuzabitekereza higendere amakuru hari naye muri aba bakinnyi b'abanyarwanda usibye umuntu bita Runi we aramutse abyemeye niwe muntu Rayon Sport ifite ho gushyiraho imbaraga z'amafaranga menshi y'umurengera ariko undi wese witwa umunyarwanda muri reyo habaga zagiye hejuru ya miliyoni 10 z'amanyarwanda ariko kazu akanako ne nagashya byabintu byo tuvuga ko n'uburenganzira bw'umukinnyi ariko abantu bajye bana bagira inama Arsenal aka miliyoni 26 Rayon Sport yakoze iki we wakoze iki igikombe cy'amahoro wayihaye se miliyoni mutoya ariko champion wayihaye se n'inama murayumvuze se ubundi rera mu rwanda nande kumva atari kwiremereza rera mu rwanda nande se ko buryo umukinnyi ahenda bitewe nuko ikipe zirimo kumurwanira abo cyane cyane abakinnyi b'abanyarwanda nigeze kubabaza uyu munsi sefu arashakwa nande 26 reka mpite mbakuriraho n'aka kantu n'urugero reka mvuge n'aka kantu tuguma 26 amakuru mfite nanjye abahungu bashaka gutesha amafaranga ry'u Rwanda amakuru mfite mpagaze witima
ayo nyahagazeho n'amaguru yanjye uyu nyandikiye ngo APR ngo iramushaka ayo nyahagazeho n'iryo narinjye gusubiza narimbizi ko biri ku ruhu nyandikiye mbihagazeho n'amaguru yanjye abiri ibyo ntibyihari sinshaka kuvuga ikintu kitariho byo gukanyisha nkana karagusha niyo gushaka nagutwara ikipe biteye PR nta nubwo mu bitekerezo yigeze hazamo umuntu bitarisene nta nubwo icyo gitekerezo kirazamo amakuru mfite Rayon Sports atagira umuntu batuburira polisi ntigeze itekereza iryo zina bita Arsene noneho z'ikintu nakundiye president wa Rayon Fidèle amakuru mva naho ngo mu biro bya Rayon nta pressure nimwe bafite ejo bundi ganijuru yagiyeyo kuwaga wa kabiri cy'umwe gishize yakaririze leta yayifashe sayine uziko yagomba kujya muri Polonye nyenkoro ubise diru yo kujya muri Polonye yaranze kuko umuntu arimo kumufasha muri Polonye ni coach wa ekipe nationale y'u Burundi ndayirejeje tsiyene diri rapfa ntiyabe gikunze ganijuru yihamagariye ubuyobozi bwa Rayon Sports arababwira ngo ibyo nago naringiye kujya mu byanze amakuru ufite nuko Rayon Sports arabiri hari abantu izagibwe hari abakinyi giye kugibwira miliyoni 2.3 kandi irababona ku buntu APR iramena 11 hanze polisi iramena 16 hanze Rayon Sports ifite kanyarwanda ahubwo kanyarwanda y'inyabwenge uwo Rayon Sports yegereka kuvuga ngo fate 3 zifate wihuta kuko nutazifata hari abakinnyi bagiye kwerekeza kwa Hitimana benshi muri Bugesera shyira telefone yawe ya Hitimana gahiye ubwire gahiye yase telefone agiye kujya abona telefone zimuhamagara buri segonda bate president ariko rayo ishaka abakinnyi ba miliyoni 2 yo ntitwayibazaho ntabwo ishaka ntabwo iri bushaka be bigiri abahari izajyaga difate byeri ni uzangugenda wowe uganije uri ntiwatse ririzi leta sugarutse so garutse urafate 3 n'uzangaje nyina rajya Kiyovu Sport ntiyemere kugura AS Kigali yavuyeho polisi ntimushaka APR ntimushaka arajya he kwa yivuta yerekeya mu ntara utaenda vijijini iki nicyo gihe cyo umukenye Rayon Sport yabihesha tubugeza ari amuhimwe n'igice urakoze cyane kandi nkubwira ngo ahubwo amakipe yige strategy yo kuvuga ngo uzajyuza nta ndabikuhamiriza n'amaguru yanjye abiri nanjye narabibonye abantu babyandika APR ntifite mu bitekerezo n'ibinyuze binajyamo umuntu bitarisene kazo ibitekerezo bya APR ntibigeze bijyamo umuntu bitarisene itima yego kubyo ngo abakinnyi bo mu Rwanda bararyamye banga kuza mu rwego rwabo ntibabishaka bigiye kubakoraho kandi umwaka bigiye kubakoraho bagore ntabwo bari siri mu kazi uko bakora iki gihe rero impamvu giye nagikunze ni igihe cyuko buri mukinnyi yaje kujya mu rwego rwe hari abakinnyi bari muri APR badakwiriye kuba muri APR bari muri Rayon badakwiriye kuba muri Rayon bari muri polisi badakwiriye kuba muri polisi urwego rwabo ari za Bugesera za Etenseri za Musanze ariko akubwira ngo ugiye ngo harasi nakina si urwego rwanjye ko mu rwego rwawe rw'imikino mu kibuga atari rwo gukina mu kipe ishaka igikombe cya shampiyona uyu munsi rero abakinnyi uyu niyo mpamvu abaje ngo uyu munsi muri Romas sefu ni ekipe mushaka hariyo tuzi sizina rikomeye APR ni gushaka Rayon Sports perezida yaravuze ati ntabwo tumukeneye ahise gari iri hitari ho ryo ntizi ni bizanakina nta iriho iri hose iri ho yetima aho tinyira nahera muri aya mazina akomeye ushaka kwemera ko Gigi yaguzwe miliyoni 5 ku myaka 2 kuri muravuga ngo ayo mafaranga ni make harabagurwa imwe Gigi yaguzwe imyaka miliyoni 5 muri East Kigali mwene data ibiri nge nari imbere ngo bazamuhe menshi kimenye ha miliyoni 5 ku mwaka umwe ese urashoje arashoje Elfrid urumva ko batajya babivuga Sare ekipe zikene abazamu Sare uyu nguyu ubona gasunguru uyu yasinye imyaka 2 muri East Kigali yahawe bigiri wenda kubwiye ngo hari abantu bari bufate 500 hari abari bufate 180 wowe kagira ngo nayo yanjye ureze mubeye wowe kazungu hari amazina arimo arakubaza ko ayo mazina ni ndu yashaka polisi niyo bajyaga bashuka rimwe na rimwe igatanga amafaranga itabanze kushishoza ngo itegere ubwira abakinnyi polisi ishaka none nayo polisi abakinnyi b'abanyarwanda izasohokira shaka ngo abakinnyi b'abanyarwanda polisi irashaka abakinnyi babiri bonyine b'abanyarwanda Christian ni Omborenga hatagira undu kubeshya wikina n'umwana bita Pacifique bari bugure na muhadiri bashaka kongera nk'uwabo abandi bose polisi iramene icyo bita intwaro ariko nakubwiye ngo Bugesera wowe gira gahigi ngo telefone yawe iri hafi oya nubwo ibashaka none se Omborenga baramuha amafaranga y'umurengera kari yarekuwe n'urugyo nibyo twavugaga oya ariko kubera ko ari umukinnyi wende ukomeye wayamuha ntabwo yayihenda ntabwo yayihenda cyane nibishoboka oya ntabwo ako muri Sengane hari bwo muri Sengane hari bwo muri none se ariko Omborenga twatse akwase nka 22 ntabwo Omborenga warekuwe yatinye ko yakubwira ngo arashaka miliyoni 100 warekuwe uyu munsi pe nawe ubusiyo ziwe ziri limite
nawe nubuga ngo ahantu ajya si henshi ni habi ni polisi cyangwa re kandi nareyo uko nayumvise ntiri tayari kuguha miliyoni 25 none reka nkubaze ikindi kintu uyu munsi polisi iza kuvota imuhaje ntitugushaka ari kugehe aha ape ntimushaka rayon sport nireyo nayo mugenera nubuga ngo ibyo ngo abakinnyi b'abanyarwanda ngo niki igihe cyabyo nayo kirimo gushyirwa akadomo aperi ni gushaka nigeze gukenera uragenda ukagaruka ni gushaka perezida wa yabivuze kumugaragara ati ntidushaka muhagire none uratekereza ko yari kujya he mukura se ahubwo na polisi iramubwiye ati fata urugero nyine mwereka ngo byari byo kubeshya ngo ndahenze gute se ushingiye ku kibenze gute niba uhenze cyangwa se urumukino ikomeye ko zitakurwanira kandi nkubwiye yakaba yatuguha Rayon Sport yayongereye na aperi yayongereye ko ntizigushaka nk'ubu mukino ngo uri mukino w'ikipe imwe gusa nk'ubu mukinyi wa Rayon Sport wikubita ku gatuza ngo arashaka miliyoni 10 yakoze iki baramuha 10 yakoze iki yahaye ikireyo yageze ngiye ngo yahasi no meza wa Rayon Sport ndemeranwa nawe ahubwo bamwe yajya babwira inoti ya 500 abandi yajya babwira za wisa nawe 500 none bakoze igize ubahenze cyane barushaho nyine bakoze igize mu bibazo ko nubakenera Arsene ngo miliyoni nta assiste ibitego aratsinda ibitego bidafite cyo bimariye ibitego bitandatu Arsene ni umukinnyi mutoya Arsene tuvugisha kuri iki kazo agaciro ka Arsene wona raka ni miliyoni 8 ku myaka 10 na yarenze ye 10 nayo zo nabo 10 imyaka 2 reka tubashimire cyane kuba mwabanye na